Muraho neza, tubifurije ibihe byiza mwese aho muherereye. Nyuma y'aho kwikukira kwa Kivu zombi bikomeje kunugwanugwa bivugwa ko aho biganisha ari ku kigero cyo hejuru uko bishoboka. Reka uyu munsi tubabwire kuri Kivu zombi kugira ngo tuzimenye. Kivu zombi ni intara ebyiri zibarizwa mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo zigaragara mu karere ka Great Lakes Region cyangwa se Grand Lac. Zifite ubutaka bwera cyane, zikagira ibiyaga binini harimo Kivu, Tanganyika, Edward ndetse n'izindi. Izi ntara zikagira ubutunzi kamere bwinshi aribwo amashyamba, amabuye y'agaciro n'ibindi, ndetse n'umuco uhuriza hamwe amoko menshi. Ariko kandi izi ntara cyangwa province zombi zimaze igihe mu bibazo by'umutekano muke, intambara n'ubukene. Ari nabyo bihita binatujyana ku kubabwira ku nyungu zo kwikukira kw'izi ntara zombi arizo North Kivu na South Kivu, icyo bivuze n'akamaro kabyo. Icya mbere, kugira ubuyobozi bwigenga. Kwikukira ku rwego rw'intara bivuga ko izo ntara zagira ubuyobozi bwigenga mu byemezo byayo bya politiki, ubukungu n'imibereho. Nubwo ishobora kugumana imikoranire n'igihugu cyose kuko bigenda mu bihugu bifite federal states, ibi bishobora kuba mu buryo bubiri: kwikukira mu buryo busesuye independence, ari byo gutandukana burundu na leta nyamukuru. Ukwikukira kwa kabiri ni ukwikukira mu buryo bw'imbere, ururimi rw'icyongereza autonomy, mbese zigakomeza kuba mu gihugu kimwe ariko zifite ububasha bwisumbuye mu miyoborere. Impamvu ya kabiri, impamvu abantu bashobora gutekereza ku kwikukira, nicyo bita umutekano. Umutekano ni ikintu cy'ingenzi, kandi igihugu kidafite umutekano uhamye nta terambere cyageraho. Ku kwikukira bishobora gufasha gushyiraho inzego z'umutekano zihagazeho, zitabogama kandi zizi neza inshingano, umuco n'akamaro k'abaturage. Impamvu ya gatatu, kugenzura umutungo kamere. Kivu zombi zifite amabuye y'agaciro, muri yo harimo zahabu, korota ndetse n'ayandi menshi. Zikagira amazi menshi harimo ibiyaga, imigezi cyangwa inzuzi n'ubutaka bwera. Kwikukira bishobora gutuma ibyo byose bigirira abaturage akamaro aho kugirira abandi inyungu. Cya gatatu, kubaka imiyoborere ibereye abaturage. Kwikukira bishobora kurinda ruswa no kwikumira no kurinda ivangura iryo ari ryo ryose rikorerwa amoko atandukanye. Hakaba kurinda umuco n'indangagaciro. Kivu zombi zifite amoko n'umuco byihariye bishobora kubungwabungwa neza, bikubahirizwa n'ubuyobozi bubafitiye isano kandi bubegereye. Igikurikiyeho ni ukwihutisha iterambere. Ibikorwa remezo, amashuri, amavuriro n'imirimo bishobora kubakwa hakurikijwe ibyihutirwa aho gutegerereza icyemezo cya Kinshasa. Igikurikiyeho ni ukwikura mu ntambara zidashira. Inzego z'umutekano zishinzwe gusa Kivu zombi zishobora gukumira no guhosha amakimbirane aturuka hanze cyangwa imbere byihuse kuruta gutegereza abo utazi batangwa na leta ya Kinshasa. Igikurikiyeho ni ukongera ijambo abaturage. Aho gufatwa nk'intara ya kure, abaturage baba bishinzi b'imiyoborere yabo. Mu yandi magambo, bagira uruhare mu gutanga ibitekerezo mu miyoborere y'intara zombi cyangwa se y'intara zabo. Reka tuvuge ku nzitizi zishobora kuboneka n'ibibazo byashoboka. Kwivanga kw'amahanga. Ubutunzi bwa Kivu zombi bushobora gukurura ubukoloni bushya buhabwa isura y'ubufasha. Icya kabiri ni umutekano muke. Kuba mu muryango mushya bishobora kuzana imvururu n'imivurungano hagati y'amoko cyangwa imitwe yitwaje intwaro. Igikurikiyeho ni ugucikamo ibice. Iyo kwikukira kutateguwe neza bishobora gutera ibindi bice nabyo gushaka kwigenga, bikabyara akaduruvayo, ihuriro n'igihugu nyamukuru. Umwanzuro: kwikukira kwa Kivu zombi ni igitekerezo gifite uruhande rwiza kuko gishobora gutuma abaturage bazo bagira ubuzima bwiza, ubukungu bugakura, bakabona umutekano usesuye
n'umuco ukabungwabungwa. Mugire ibihe byiza naho ubutaha. Bihogobogo TV, ijwi ry'ukuri.